Kipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ikomeje kugenda yitwara neza mu mikino itandukanye igenda ikina haba ya competition ndetse n'iya gicuti ibifashijwemo n'umutoza Frank Trosten Spitira mu bikorwa bigiye bitandukanye agenda afashamo equipe urugero nko kwegukana insinzi ku mikino igiye itandukanye ni rutayizamu wa Yverdon Sport Football Club yo mu cyiciro cya mbere mu Busuwisi witwa John Marvin Kerry wemeye gukinira Uruguay anda ese uyu tayizamu ni muntu ki tujye kuba tubabwira ibyo byose tubabwire ngo bimeze bite ese ni iyi mpamvu ubundi yatumaga adahamagarwa kera na kare muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi bivugwa ko ari zimwe mu ntwaro zikomeye cyane zigomba kuza hano mu gihugu cy'u Rwanda nako kandi ndaza kukubwira amagambo akomeye cyane muhire Kevin yatangaje akigera ku kibuga cy'indege cya Kigali I Kanombe ku isaha y'isasaba ubwo ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yageraga hano mu Rwanda ikubutsa ariya I Madagascar izanye insinzi y'ibitego bibiri kubusa batsinze Madagascar ndetse no kunganya na Botswana ku mukino wabanje uwagicutse tujye kurera mu gatanu kuri gatanu nako kandi turaza kurebera hamwe andi makuru ari muri ekipe ya Rayon Sport turaza gukubitiramo tubabwire ngo bimeze bite ese nukwe kuri kwa makuru ariho kugenda avugwa muri iyi ekipe ya Rayon Sport nimba rwamero dukurikiye wibuke urube munsi ya video ukande kuri yo buto ya subscribe nimba wakunze inkuru ukande no kuri yo buto ya like muhire kefe rero ubwo niko duse dutangira inkuru yacu no duse tujyatangirira turaza gusoreza muri Rayon Sport cyangwa se tuze naho kuba twakubitira twabwira ngo bimeze bite muhire kefe rero yavuze ko abagishidikanya ku bushobozi n'insinzi barimo gutanga muri ekipe y'igihugu ko bakomeza gushidikanya ntacyo bitwaye ariko ko bazi ko igihe kizagera bakemera ni nyuma yuko ro ekipe y'igihugu imaze iminsi yitwara neza ariko hakaba hari abatabyemera babifata nkaho ari ibirimo kubagwiririra rero yabitangaje ubwo bari bageze ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali I Kanombe nkuko nabikubye mu gutangira iyi nkuru bari bavuye muri Madagascar aho bakinye imikino ibiri ya gicuti wa Botswana banganyije ubusa ku busa n'uwo batsinze bo Madagascar ibitego bibiri ku busa muhire Kevin rero abajijwe icyo avuga kubatemera kandi bamaze igihe batsinda yavuze ko bazakomeza guhatana insinzi zikaboneka naho abadashingu naho aba nyine ababashidikanyaho bakomeze bashidikanye umagambo yagize ati abashidikanya bakomeze bashidikanye twebwe icyo dukora ni ukujya mu kibuga tugatanga ibyishimo ku hadush nyine kuwadushyigikiye nti nta wadu nyine ati nta wudutegetswe ati cyangwa se nta utegetswe cyangwa se ntawe twategetse kwemera cyangwa se nta utegetse kwemera bose nati gikuru ni kwemera ati tuzakomeza duhatane kandi insinzi izakomeza iboneke kuko si ibintu byatugwiririye kuko twarateguye yakomeje avuga ko ubu bafite ekipe nziza ndetse n'umutoza yahinduye byinshi ku buryo bahora bumva bafite inyota iyo gutsinda aya ni amagambo muhire Kevin yatangaje akigera ku kibuga cy'indege cya Kigali I Kanombe niyo magambo yatangarije itangazamakuru nabikubyiye neza ni rutahizamu wemeye gukinira Amavubi intwari ikomeye cyane iramanutse mu Mavubi kuri inshuro yasubukuye imyitozo cyangwa se yamaze kubagaragara mu myitozo akinira ikipe ya Yverdon Sport Club Yverdon Sport Football Club niyo mu cyiciro cya mbere mu Suwisi uyu bamwita John Marvin Kerry uyu numwe rero mu bakinnyi bafite inkomoko mu Rwanda bagaragaje ko bashaka gukinira ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ariko biba mu gihe yari afite imvune John Marvin Kerry akina anyuze ku ruhande asatira yahamagaye bwa mbere mu Mavubi muri Gicurasi 2023 na Carlos Alos ubwo hategurwaga umukino wa Mozambique ariko ntibyakunda ko ahitaza ari nabwo nyuma yagiraga imvune y'ivi yatumye asoza umwaka wa 2023 atongeye gukina
Uyu rero yagombaga kuza gukina umukino wa Zimbabwe ndetse n'uwa Afrika y'Epfo yabaye mu Gushyingo 2023 ariko yari atarakiruka imvune yari afite. Muri Mutarama uyu mwaka John Marvin Kerry nibwo yatangiye imyitozo nyuma yo gukiruka imvune mu rwego rwo kugaruka agafasha ekipe ya Uverdron Sport Football Club ndetse na ekipe y'igihugu y'u Rwanda Mavubi. Uyu mukinyi akaba we yiteguye gukinira u Rwanda igihe cyose azaba ameze neza kandi agahamagarwa muri ekipe y'igihugu kuko we yamaze guhitamo u Rwanda. Uyu witegajijwe ko azahamagarwa mu mikino yo gushaka tike y'igikombe cy'isi cya 2026 na 6 aho nyine u Rwanda ruzakina na Benin ndetse na Lesotho nkuko byamazwe kugenda bitangazwa nyine mu kwezi kwa gatatu 2024. Uyu John Marvin Kerry yagaragaje ubushake bwe mu kwemera kuza gukinira u Rwanda. Uyu mukinyi muriho muramubona ni umukinyi wambaye imyenda y'icyatsi rwose nimo akantu ka cyeru. Ni umusore ukomeye cyane turakomeza kugenda tubashakira byinshi kuri we tubabwira ngo bimeze bite ese nuko kuri kwa makuru ariho kugenda avugwa. Reka dufungurane umuryango twerekeze mu ekipe agiye atandukanye hano mu Rwanda by'umwihariko Rayon Sports. Abakinyi bo muri ekipe y'igihugu rwa Mavubi direct wese bakomereza mu makrebe yabo kuko champion w'umupira w'amaguru mu Rwanda iragenda ikomeza hakinwa imikino igiye itandukanye y'umunsi wa 25 wa championa ku ikubitiro nyine ngo gasogi iraza kuba yesorana na ekipe ya Etoile de l'Est nako kandi ku munsi wo ku wa gatanu ku itariki ya 29 Amagaju azaba yakira Marine ku itariki ya 30 azaba ari kuwa gatandatu Gorilla izaba yakiye Police ku isaha saa 6 n'igice kuri Kigali Pere. Kuri uwo munsi Kiyovu ku isaha saa 9 izaba yakiye Musanze Football Club ku isaha saa 9 Mukura Victory Sport izaba yakiye Rayon Sport hariya ihuye ku munsi wo kwa gatandatu. Nako kandi Upper Football Club ku munsi wo ku cyumweru ku itariki ya 31 n'imwe z'ukwezi kwa gatatu. Upper izaba yakiye Muhas ku isaha saa 9, Sunrise izaba yakiye AS Kigali ku isaha saa 9, Bugesera izaba yakiye Etincelles ku isaha saa 9. Ni gutyo imikino y'umunsi wa 25 wa shampiyona ikurikirana. Muri Rayon Sports rero nta kiri kiro kiravugwa bakomeje imyitozo biteguye umukino bafitanye na Mukura Victory Sport. Ni umukino utoroshye kandi wishiraniro. Numutoza Julien Mbe tugomba kwigaragaza byibuze kugira ngo ekipe burya byaba byiza niba utwawe igikombe utagitwaye uri ekipe ya kabiri. Biba byiza iyo ekipe gutwaye igikombe itakurusha amanota menshi. Ibyo biba byiza cyane. Rero niyo mpamvu muri ekipe Rayon Sports ngo batifuza gutakaza uyu mukino ku mpamvu izarizo zose. Bagomba gutsinda bagakora ibyabo ku mikino yabisigaye bakareba ko byibuze Apple Football Club ngo bisa nko yamaze gutwara igikombe kandi koko ni ibyanyabyo batabarusha amanota menshi. Ahubwo icyo Rayon Sports irebaho ni Peace Cup, ni igikombe cy'amahoro kugira ngo bakomeze guhatana ndetse barebe ko bakuramo Bugesera aho umukino wa ubanza ndetse n'uwo kwishyura bagategereza uzarokoka hagati ya Police ndetse na Gasogi. Perezida wa Gasogi United Ken Siwe yatangiye kuvuga ati ngiye ndi kuri finali igikombe cy'amahoro ati nange ntegereje uzarokoka hagati ya Bugesera ndetse na Rayon Sports. So nibyo ngibyo nyuma duseza ngatuze kugana n'imakuru y'ubuze ko bagezweho turabashimiye cyane.